Mando. Zaburi nsha. Hatari indirimbo harya ngo nesha tu
Munu wa maendi limbo ya avuze ngo. Ngo fitiwe. Ariki mwuzi ni kuri limba mwichiwe. Ukuzi kuri limba yungusi mwuri kubyumva. Iyo biboneye ntiwemera we. Iyo biboneye ntiwemera we. Haya ya. Iyo biboneye ntiwemera we. Wavuga cyane cyangwa buhoro bimira babonye. Bana bakiraga bakavuga ngo urabesha. Bana biri bisaba bakakupinga. Babaza imuche baguseka. Kuri kwawe urabonete barabwiraga bakavuga ngo urabesha barabwirizaba bakakupinga babazaga inkuke baguseka none kuri kwawe urabonete umbare yamana wasengaga wowo dore ngiraje ngenze yashora wararaga inda ari kwica abo bari mu nzu y'amashuri wigaga baguseka cyane nkurategihe wowe guma mu buge ucecekere kuko amagambo yabo ashize ivuga yamana wasengaga dore ngiraje ngenze Tuwe kumamu mge uchechekele Tuza Muka magambo yao ashisivuga Mamerima na masi nini kwa mirumyumba Yewe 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 Tata wa mishuruwe Urakote Awafana wa Yesu ni mukole Angwe tubaye turarinzwe kandi reka bibe bityo ni mu gihe mbega mu mugabo ukomeye haleluya abafana ba Yesu ni mukomere ayiwe dore ntacyo tubaye turarinzwe kandi reka bibe bityo ni mu gihe mbega mu mugabo ukomeye abajyuka batere haleluya mana wasengaga Tore ngiraje ngenze Ariko ibi ni ibiki mwakabyaraga Yashoro wararaga Imbere kwica abo bari mu nzu Y'amashuri wigaga ibigeragezo Baguseka cyane urabigiye Wowe guma mu mugi ucecekere utuze Kuko amagambo yabo ashize ivuga Wowe guma mu mugi ucecekere tuza kuko amagambo yabo ashize ivuga wayongeye amasi n'imbuti ya pite imana iha umugisha umuntu uri kubyumva akayikomera amashyi hano hagira ababyeyi bayivugiriza impundu ntacyo bitwaye iyo mana yacu irakaraba wi ntakoma mwabemera uko mubonye we ayiwe abahanuzi babahari bemejwe n'igitambo cya Eliya birangire baricwa singe wahera mwabemera uko mubonye we ayiwe mwibuka abahanuzi babahari bemejwe n'igitambo cya Eliya ayiwe birangire baricwa singe wahera
cyane nkurafikiye wowe kumama mugiye utetekere tuse kuko amagambo yabo ashize ivuga yamana wasemaga yeye dore ngiraje ndemeze yashoro wararaga mwedayu imbe kwica abo bari mu nzu ayiwe yamashuri wigaga hariya baguseka cyane nkurafikiye Mamu mugiye utetekere tuse kuko amagambo yabo ararafiye wowe kumamu mugiye utetekere tuse kuko amagambo yabo ashize ivuga ayiwe wowe kumamu mugiye utetekere tuse kuko amagambo yabo ashize ivuga Yeah.
mu izina rya Yesu. Yewe yewe yewe. Amen. Nuko bimeze. Yewe yewe yewe. Yego yego yego. Ye baba we. Amen. Amen. Ari inkuru nigeze kumva ahantu umuntu yigeze kuririmba ngo arahimbaza ngo kuva batangiye bari guhimbaza ariko ngo byashoje apfuye. Ngo hari indirimbo yakundaga ngo kandi yari yarigeze kubibwira akora nubwo ngo iyo ndirimbo ngo yari yakorari ariko noneho rimwe ngaza kubabwira ngo ariko iyo muririmba iyo ndirimbo ndafashwa cyane nkumva sindi inahangaha ati rwose ndafashwa hari n'igihe numva iyi ndirimbo ari izanyica ati numva indirimbo ariyo nzatahiramo ati mwambabariye ko nshaka ko nkishaka ubuzima mwambabariye ndirimbo mukazayireka mukazaje mwiririmba ntari hano abasaba imbabazi baranga baravuga bati biriya nibyo abayivugira bamucunga yaje barongera baririmba kugira ngo barebe ukuntu avaho nuko byagenze iyo ndirimbo bayirangije bamujyana kwa muganga kugira ngo bareke ari cyo bamufasha bira yagenze guterera yarahimbaje nka kuri ya ruhamanya simbutse arasimbuka arasimbuka yinyura amagaruka abanza kare abanje akavuga ahita ata none rero reka mbabwire nimwumvise ukuntu tumaze kuririmba kuri ariko wabivugiye muri mikorofone ukareka kubimira tujashye tuzapfe umuntu azapfe tujyane rusororo ariko afashe none ngo ta zamari tola pokosira njewe Tara winima Nazaya mando Ni tete veni si Kemo ha Nunu wazini yano No no reka tubabwire ngo ni imico ya basi Tugiye kubabwira ngo ni imico ya basi Urumva Muranyumvise Muranyumvise twibereye muri umunezero ntabwo bavuga ko hari icyo baje gukora ubundi ngwino hano nkubaze ikibazo ugisubiza abantu bose bumva genduza n'ikintu cyose waturukanye mu rugo ikintu uzi waturukanye mu rugo cyose kizana cyose uzi urakoze nuko wave mu rugo none se hari ikindi kintu uri busubize uku waje ni kurasubirayo oya nicyo nashaka ko nsubiza nigendere yicarire hari ibintu bajya batuvugaho tukanabarenganya hari ibintu bariye abantu bajya batuvugaho tukanabarenganya ibyinshi niyo mbisuzumye nsanga ari byo ibyinshi niyo mbisuzumye nsanga ari byo none se wa mugani yavuye muri karitsiye afite iriya bibiliya afite iriya sakoshi nanasubirayo nicyo ari busubiraneye ubundi se wa mugani bari bubone ari igiki akuye hano ntabwo ibyo dukura hano biboneshwa amazi ayiwe ntabwo babyumvise ntabwo babyumvise ntabwo ariko muranyumvise urakoze cyane yewe we siko numvaga wagira ngo banize we mani guha umugisha ewe murumva ukuntu bisa biryoha niko reka nkubaze uturutse mu rugo ukusa uko ukomeza uko nguko n'ibyo ufite ngo ugiye hehe ngo mu rusengero
nunataha urabacaho kwa kundi wagize gute wagiye ariko reka nkubwire ntago babibona uyu munsi ntibabibona uyu munsi ariko hari isaha hari umunota ntago nimise hari ukwezi hari umwaka bazabona icyo wakuye hano kandi hari icyo barusha nu reka nkomeza wa mugani ntanapfa wa mugani hari icyo barusha uzi ikintu barusha badashobora no kuzashyikira ni ikintu kitwa ubugingo buhoraho imana yacu narayibonye irabanza ikabareka irabanza ikabihorera bikabanza bikagabanuka ubundi gahita gukorera ikintu bagahita bavuga bati ni ya mana hanyuma ngiye kubabwira ngo ni imico yabase mu bihorere bakomeze ariko ni imico yabase tubarebera mu byo bavuga no mu byo bakora tukamenya aho bavuka Sabah
batangaze mubarenganye kukibyo bakora biva ku mito yose yakomeje imigomero y'inzuzi z'umunezero wanjye jye nahisemo kwibera ahari amagambo ankomeza zafata ibimungisha imana bigira impamvu yo kuyegera zaririmba izo kunesha ngeze ku musozo w'urugendo ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu zibifatika ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu zibifatika erega agakiza kawe Yesu kampinduri y'ubuzima wangize icyitegererezo cyuhiriwe hagati y'ibimiga bamwe barunamye baragwa ariko twebweho turembye ibihe bizasimburana bizasanga nkomeye
ikiza cy'umunsi mwiza ugusigira inkuru ishimwe nakuye amaso ku isi nayerekeje ku iri hejuru ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu zifatika ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu zifatika ntabwo nzicuza ntabwo nzicuza mfite impamvu zifatika njye mfite impamvu mfite impamvu impamvu zifatika burya hari impamvu hari impamvu impamvu zifatika zafatiwe mu gishimana bigira impamvu yo kuyegera zaririmba izo kunesha ngeze ku musozo ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu turirimbane ntabwo nzicuza ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu ntabwo nzicuza ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu ntabwo nzicuza ntabwo nzicuza I'm
yose ni Hallelujah, the afi kujayo.
uhanye mu bandi byo yakoreye usabe n'imani bahishurire Yesu bahabu uwahawe nawe ye ningi n'imana bikwereke Yesu umwakire nawe Imani ma kirita misira eri
yatangiriye ku ishimwe ririmo n'ubuhamya nkuramo ikintu gikomeye usibye ko nawe yagiye akigarukaho ukurikije ibyo yavuze mu by'ukuri biragaragaza urwego rwo kwizera Imana ibyo yatangiriyeho ku myaka 20 akizwa na bya bindi byose nawe ugiye kubisubiramo ariko biragaragaza urwego rwo kwizera Imana rimwe na rimwe tukagira kwizera ku magambo ariko ntibingane n'ibikorwa cyangwa se tukabivugisha umunwa ariko kubishyira mu bikorwa bikatugora munyemerere mu gejuru mwese babwira icyo tugiye gukora mu ndirimbo asorejeho mbere y'uko aririmbiye y'umwihariko arembye ngo byose bizambera byiza ngo no mu byago nzagira iki yuko ndi iki ndamahoro kuririmba mu byago yuko uri amahoro bisaba urundi rwego rw'imyumvire no kwizera Imana munyemerere ako tugasubiremo twahize umusha tubana n'umushumba pastor muradusengera kuri icyo cyifuzo na indimo ndavuga yo description na indimo ndakora hana benshi na abajene kugira ngo tuzagende urugendo rungana n'iminsi tuzamara kandi tukiri kumwe n'umwami Imana birasaba yuko twizera niba umuntu aririmba ngo no mu byago nzaririmba naho hazi ibyago byinshi bene data ntago byoroshye tugiye gukaririmba nako ngaka icyo gitero gusa ubundi pastor araba yigiye hino adusengera Imana kibi cyifuzo dusangiye tubwira Imana ngo utwongerere ukwizera cyangwa se niba utanagufite ugira Imana ngo nyi ume gukwizera bene da apana uko amagambo gushyirwa mu bikorwa gushyirwa mu bikorwa ukwizera kutubeshaho nahagaragara yuko hatari ubuzima karibu twese turaririmba Byose bizambera byiza n'amahoro No mu byago nzaririmba Subiremo byose bizambera byiza n'amahoro No mu byago nzaririmba Esa mi yo nyena byose Naundi ona Ziko mungwa nuiteka Esa mi yo nyena byose Na mahoro we Naundi ona Ziko Yes, I'm your Yes, I'm your Turagushimiye Yesu Hallelujah Uruho kwizerwa ku manywa
uruwo kwizego nijoro uruwo kwizego twambaye bike n'igihe twambaye byinshi uruwo kwizego abadukunda n'igihe batwanga uruwo kwizego twubashwe n'igihe twacishijwe bugufi uruwo kwizego uruwo kwizego uruwo kwizego uruwo kwizego uruwo kwizego ntufite igicu cyo guhindagurika uhora uruwo kwizego uhora uruwo kwizego uhora uruwo kwizego abigishwa barebye ubuzima baho baravuga ngo twongerere kwizera ndasenze kugira ngo uru rugendo rw'ubuzima uru rubyiruko rurimo babere uwo kwizegwa nabo bahindure abo kwizegwa ubuzima bwabo bubeho ubuzima bwejejwe ubuzima bwizera Mwami Yesu Kristo n'urubyiruko ruriho ruriga ibyo siyansi itemera kwizera kurabihamya siyansi ntiyemera ko sidikira ntiyemera ko kanseri ikira ntiyemera ko diyabeti ikira ariko ijambo ryawe ravuga ngo tuzarambika ibiganza ku bagwayi bakire tuzirukana abadayimoni tuzafata inzoka tuzanywa ikintu cyica nacu kizadutwara na hato ndasenze kugira ngo ubashoboze gukoresha ubwenge bize mu kukubaha no kuzana impinduka nziza ubashoboze kubaha ubuzima bwo kwizera ubashoboze kubaha ubuzima bwo kugutegereza mwami muri iyi minsi warahamije ngo umukiranutsi azabeshwaho no kwizera ndasenze kugira ngo udushoboze kubaho ubuzima bwo kwizera udushoboze mwami guhinduka bo kwizegwa dushoboze mwami guhinduza isi umunsi kwizera abantu bahinduka bizera baturebeho ingeso nziza no kugukunda no kugendana nawe ubuntu bwawe bukomeze kubana natwe mu izina rya Yesu amen amen